Mu karere ka Rubavu akomeje kumvikana imitingito uyu munsi wangije inyubako z'amagorofa akoreramo ubucuruzi n'iziri kubakwa. Inyubako nyinshi ziri kugirwaho ingaruka n'imitingito ziri mu ruhererekane rw'inzira y'ubutaka bwisaturamo kabiri bikagera no ku nzu zigubatseho. Bitewe n'uko isoko rya Gisenyi naryo riri muri iyo nzira y'ubwo butaka naryo ryafunzwe mu gihe kitazwi nk'uko abacuruzi babigaragaza. Kubera amazu yose yagiye aritagurika impande z'isoko, babonye ko no mu isoko hararitagurika kuriya batubwira gutaha. None kuri hano? Ndi hano kubera ko ncuruza ibibora. Nibwira ndiye ko babingura mba nuko njya kureba abana mu rugo. Ntabwo byabagizeho ingaruka wenda kugira. Ingaruka ni iz'ibiciro by'uko twagushije. Byari bitatu 500 turugurisha bitatu. Twageze ikibazo imitingito iri kuza igatigita cyane ukumva ubutaka bugiye kwiyubika. Ubwo hejuru ukumva bugiye kujya hasi ubwo hasi bukajya hejuru. Twageze ikibazo ibicuruzwa ducuruza byamenaguritse amacupa ducuruza ya erayo za soya sauce byose byamenaguritse. Uyu mutingito kandi watumye hafungwa umuhanda uva ku rusengero rwa DPR ujya ku mupaka muto uzwi nka petite barrière kuko wahusatuyemo kabiri. Ingaruka z'uyu mutingito byatumye muri gare ya Gisenyi huzura abantu benshi biganjemo abagore n'abana bateze imodoka zibajyana mu bice by'igihugu bitewe n'ubwoba bari bafite uburyo imodoka zageze aho zirabura. Tugiye Kigali turahunze kubera kino kibazo cy'imitingito yatubanye myinshi. Mfite umwana aturi guhaha mu kanya, impamvu tukavuze ngo reka tujye Kigali. Njyanye n'umwana, niwe tujyanye, umugabo yasigaye ku rugo. Mu gihe bamwe mu batuye umujyi wa Gisenyi bawuhungaga, ni nako akarere ka Rubavu kakomeje kwakira impunzi z'Abanyekongo ziri kuva i Kanyanja ni muri groupement ya Buhumba muri territoire ya Nyiragongo. Zivuga ko ziri guhunga kuko zabwiwe ko ikirunga gishobora kongera kuruka, hakiyongeraho n'imitingito nayo yahibasiye cyane. Ndiyo tremblement make ni amingi sana. Umutingito ni mwinshi iwacu biri guhurirana n'imvura iri kwa ya mingi. Ndetse twabonye umukungugu kuko watangiye nawo kuba mwinshi. Batubwiye ko ikirunga gishobora kongera kuruka, byatumye tugaruka mu Rwanda batwakiriye neza. Yego, naha dufite ubwoba ariko dutegereje iminsi mike ngo turebe uko bigenda tubone gusubira iwacu. Tunaogopa sana huko Rwanda, tuko tunacunga amasiku kidogo umwe turudiye kwetu. Izi mpunzi ni 180 zavanywe aho zari zakiriwe by'agateganyo ku rusengero rwa DPR Rugarama. Zijyanwa kwakirwa ahantu hateguwe hatangiye gushyirwa ibyangombwa by'ibanze bakenera birimo amahema yo kubamo, ibiribwa, amazi, amashanyarazi n'ibindi. Fredi Ruterana mu karere ka Rubavu.